Mudasiru, Mudasiru, nkubwire. Mvira ku bana, mvira ku bana, nsubiremo, mvira ku bana. Tubabarire, duha amahoro, ndekera abana bakure, ibikomere bafite birahagije, wibongerera noneho. Niba umwana afata telefone akaguhamagara, ni uko aba agukumbuye wa nyamaswa we. Kukubaza rero impamvu akubura kandi uhari, ntabwo biguha uburenganzira bwo kumbwirira umwana amagambo akomeye. Uko nguko bakwangije abakureze, jyewe winyangiriza abana ya ntawe ubyitayeho, nta n'ugufitiye impuhwe niba utazifitiye. Iyo uzi ko warezwe nabi, iyo uzi ko wavutse nabi, urwana intambara iyo uri umugabo ukabirinda abana bawe. Wowe rero ntabwo ubishoboye. Kuva utabishoboye rero, nk'uko numvishe uza mu rukiko ukavuga ngo uzajya ubona 40,000, ngo niba batabyemeye baguha umwana, ngo azabaho nk'uko nawe wabaye, ngo cyane ko ngo namwe mwese mutabayeho neza. Umuntu, umugabo muzima ujya kuburana gutyo mu rukiko akavuga ngo cyane ko natwe twese tutabayeho neza, ninde se wagize uruhare mu kubaho nabi kwawe cyangwa kuvuka nabi kwawe ku buryo ubihora abana banjye? Niba udafite ubwenge n'ubushobozi bwo kubarinda ibyakugezeho, bareke, bareke. N'ubundi nta mugati ubagurira, ntibakuzi, ntibakubona. Kuki wongeraho no kubatera agahinda ko kuri telefone, ko hakurya ntimuri kumwe, ntimubonana, ntimuvugana, ntujya kubumvira amanota ku ishuri, ntumenya ngo bagize amanota angahe, ntumenya ngo bararwaye, ariko noneho ubonye n'umwanya wo kumubwira nabi kuri telefone ngo umubikemo ijambo rituma arara arira? Reka nkubwire, nkubwire, reka nkubwire, nkubwire, nkubwire wowe Mudasiru, akamenyero gake. Ndakubwiye ngo dore mbivuze abanyarwanda bumva, wa mugabo we, ndakwiyamye kandi ndakwiyamye ku bana banjye. Niba udashoboye kuba umuntu ngo ureke ubunyamaswa bwawe, wige kuba umuntu, wigire kuri abo ngabo mugendana mwirirwana uba uri inyuma yabo, ubigireho, urebe uko bafata abana babo, urebe uko batekerereza ku bana babo. Mukora bimwe, mukunda bimwe, ariko hari icyo bakurusha, hari umugisha bakurusha. Reba ukuntu ubusa umwera warakwishe, urasa na Sabe, nako naba na Sabe. Umwera warakwishe, warazingamye, nta mwana ugurira umugati. Ariko reba uko ubusa warasihutse, ufite umwera, utuboko tumeze nk'imiteja nayo itareze neza. Umva nkubwire, ibyo ntabwo bindeba, nta n'icyo binandebaho, ariko ndakubwiye ngo niwongera kumbwirira umwana nabi, wa mugabo, uzanyumva. Ushobora kunyumva noneho mu yindi version itari ya yindi isanzwe mukabiriza nta n'icyabaye. Genda bikubwiye, ndekera abana, mpera abana amahoro, mpera abana amahoro. Bitangira atari abawe. Noneho ugiye no kubica umutima, kubamunga umutima wabandiwe. Ubundi se wowe ubwo uri ibandi? Amabandi nzi ntabwo ameze nkawe. Sinzi icyo uri cyo wowe, nakuburiye inyito. Wowe uri inyamaswa, nta muntu ukurimo. Bakubona ugenda ariko nta muntu ukurimo. We nta bubyeyi wifitemo. Niba nta bubyeyi wifitiyemo, ndekera abana. No guhurira nabo muri resitora byarakunaniye. Gufata umwana w'imyaka 12 ukamuhamagara mugahurira muri resitora, ukamugurira fanta, byarakunaniye. Nibyo yirirwa kubaza: kuki utampamagara papa? Kuki tutabonana kandi uhari, kandi njya nkubona hirya no hino mu mafoto wifotoranyije n'abandi? Agomba kubikubaza kuko arabibona. Nta kubona se uteruye abana b'abandi? Nawe yifuza ko wamuterura, nawe byamuryohera. Ntabwo yavutse ku giti, ariko kuko uvumye, kuko uroze, n'uwakuroze atarakaraba kibugendana, wishimira kujya kwifotoranya n'abana b'abandi, ukamutera agahinda. Yanabikubaza ugashaka kubyimba, umubwira amagambo aremereye. Reka nkubwire, ubu noneho niho naza. Ubu dutangiye bundi bushya. Umenye ko uriya mwana atazareka kukubaza ibibazo. Biriya bibazo akubaza nibyo yibaza mu buzima, agomba kubikubaza. Rero bakwigishe, uganire n'abandi babyeyi, ugende ubaze abantu bakuru b'abagabo ataba nawe aba yishimiye kukubona warabaye imbwa, abana bawe bataguheruka, umuri inyuma kandi wataha mu bana be. Kuko urabizi, nubwo mugendana ni muri inshuti, arakwanga nawe uramwanga, umuvuga nabi nawe akuvuga nabi. Mugendana kubera ibyo muhuriyemo, ibyo mukunda musangira, ariko nta rukundo ruri hagati yanyu. Uwo rero si uwo kugisha inama. Wowe uzagenda ufate umuntu mukuru muzima, apana izo ngegera, umugisha inama, umubaze ngo: "Ese iyo wigize ikinani, ukananirana, ukabaho uri igicucu, utita ku bana wabyaye, iyo biguhindukiranye, umwana akuze atangiye kuguhata ibibazo, witwara ute?" Wa gicucu ko gasa n'umwera mubi we, ntukankore mu bwonko, ntukankore ku bwonko. Kandi jyewe ku bana banjye urabizi, urabizi neza. Vanaho uwo mwanda w'iwanyu wiwuzana mu bana banjye, ntabwo nzabikwemerera. Njye ntabwo naruhira ubusa, ntabwo bibaho, ntabwo nzabikwemerera. Bizaba bibi kurushaho, kandi ndabikubwiye. Njye narakwihoreye, sinzi ikindi kintu kindi ushaka kirenze ku byo wantobanze bihagije, wikongeraho n'abana banjye.